Kwirwa mwese mukomeje gutega amati Energy Radio nkuko mumaze kubimenyera nkuko wumva indanga kiganiro y'uyu munsi nkuko aya masaha umaze kubimenya kuwa kane isamo yazuzuye tuba twinjiye mu mwanya w'ikiganiro inkera y'ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima ikiganiro dukunda kugaruka kuri byinshi bitandukanye aho ariko tuba tugerageza cyangwa se tugamije kumenya uko ibidukikije bibaho uko bibayeho akamaro bidufitiye n'ibindi byinshi bitandukanye umaze kumenyera ko nkindi Patrick ariko kugeza iki kiganiro umaze kumenyera ko iyo ugiye kuduhamagara koresha 0780 31 11 cyangwa 0 7 2 7 2 9 nanone kandi umaze kumenyera ko ushaka kudusangiza igitekerezo ikibazo cyangwa se inyunganize muri kiganiro unyura ku rukuta rwacu rwa Facebook ndetse na Instagram na Twitter yewe ukaba wagira uruhare muri iki kiganiro reka nkwikaza uri kutwumvira kuri 88.8 FM 93.3 FM ndetse 107.3 FM aho waba uri hose mu gihugu ndetse niba uri hanze y'u Rwanda nabwo ushobora kutwumva wanditse y3@energy.rw reka nkwikaze cyakora kuri uyu munsi ntabwo ndaza kuba ndi ngenyine muri studio za Energy Radio ndaza kuba ndi kumwe n'umutumirwa uraza kugenda adufasha mu kiganiro cyacu kuva gitangiye kugeza gisojwe nyarukira kuri page yacu ya Facebook tuze kutwoherereza ubutumwa bwawe turabusoma 100% bamaze rwose kuhanyarukira barimo mahoro bireme siraje ari mu byangabo harimo nkiranu ye Bosco ishimwe Celestin uwamamaye Olivier Delone harimo Jean Bosco harimo Niyo Nzima Jean Lepo harimo Mugisha Inosa harimo ni benshi cyane nawe komeza unyarukire kuri page yacu ya Facebook hanyuma uduhe igitekerezo ikibazo cyangwa inyunganizi ariko mbere yuko tugera aho ngaho reka mbanze nakire umutumirwa mwiriwe neza gera mikoro hanyuma tuganire nari ndimo kugusohoza nk'uhanikaze muri studio za Energy Radio murakoze cyane nuno watangira wibwira abaduteze amatwi murakoze nitwa Samuel Pierre Sastin yego umuyobozi wa Sakora yego Sakora akaba ari umuryango wigenga yego ufite intego ebyiri yego baturiye umuryango Sakora ntekereza ko hari abatatwumvise neza ngira ngo mwakwihangana kunyuma kudusobanura Sakora ni umuryango Sakora ni umuryango w'abaturage baturiye parike y'Ibirunga yego ugamije kubungabunga parike no kubungabunga ubuzima bw'abaturage bayituriye cyane cyane mu mibereho myiza yabo no kubazamura mu bukungu mwamwumvise yitwa Nsengiyumva Pierre Celestin umuyobozi w'umuryango witwa Sakora niwe tugiye kubana muri iki kiganiro ushobora kuza kumubaza ibibazo wifuza kumubaza ushobora kuza kuduha inyunganizi cyangwa se igitekerezo hanyuma Pierre Celestin umuyobozi wa Sakora ese Sakora nkuko warubivuze yatangiye ite yaje igamije iki ikora ibiki mu bijyanye no kubungabunga ingagi ndetse n'ibindi binyabuzima murakoze cyane mbere na mbere ndashima Leta y'u Rwanda yatekereje ku gikorwa cyiza gikomeye ikadushyira hamwe hanyuma ikadufasha gushinga umuryango witwa Sakora ifatanyije n'abaterankunga bayo aribo AWF IGCP ndetse na RDB bityo bakatwakira hoteli yitwa Sabyinyo Silverback Lodge
iyi hoteli ikaba ari yo vamo ubushobozi dukoresha mu bikorwa bitandukanye. Muri make Sakura yavutse mu rwego rwo kugabanya amakimbirane yari hagati ya parike n'ibirunga ndetse n'abaturage bayituriye, kubera ko mu bihe bitandukanye abaturage bakundaga kuyinjiramo bashaka ibibatunga, cyane cyane gushakamo ibyo bakoresha mu mirimo yabo ya buri munsi, kubaka amazu. Muzi ko kera bakundaga kubaka amazu y'ibyatsi, ariko ubu ngubu tukaba tugeze ahantu heza ku buryo nta nyakatsi cyarangwa. Ubwo abaturage ntibagira icyo bitwaza bashaka kujya muri parike kugira ngo bayonone cyangwa bashakemo ibyo bakubakisha. Ubu bakaba bafite amazu meza agenda atandukanye, ku buryo nabo batari bagerwaho mu minsi iri imbere bizabageraho. Tukaba rero mu kubungabunga parike no kugabanya amakimbirane, hari ku ikubitiro hubatswe urukuta, ariko none ngo rukuta uyu munsi nka Sakora akaba ari ukunze kurubungabunga umunsi ku wundi ifatanyije n'amakoperative abungabunga urwo rukuta. Buri mwaka hari amafaranga duteganya kugira ngo imbogo zitaza mu baturage zigiye kubona imyaka yabo. Akaba twarageze kudufatanyije n'abaturage ndetse na RDB cyangwa umuyobozi bwa parike y'Ibirunga, buryo abaturage bashobora guhinga imyaka yabo, cyane cyane aho dukorera bakayihinga kugeza no mu ntanze za parike y'Ibirunga. Muri make rero bumvise ko hari intego nyamukuru Sakura yatumye ibaho. Bikaba twarabanye kugabanya amakimbirane. Izo imbogo niyo zasohoka, zirasohoka birumvikana, ariko zisohoka bigoranye. Yego. Buryo n'abaturage rero kubera mobilisation yagibaho uyu munsi, abaturage ntabakijya muri parike bagiye gushaka kondona bya binyabuzima biri muri parike, cyane cyane ingagi zo mu Birunga. Cyane cyane ingagi zo mu Birunga. Hanyuma niba numvise neza birumvikana ko nyuma ko hagabunyutse amakimbirane, ibi bikorwa byo kubungabunga ibidukikije bikorwa n'imiryango itandukanye harimo na Sakora, harimo inyungu ku muturage. Harimo inyungu cyane. Hanyuma nyine umuturage uturiye pariki y'Ibirunga n'icyo bakwiriye kwitega nk'inyungu kuri iyi pariki? Pariki imuzanira iki? Icya mbere nk'umuturage nitwe bigomba guheraho kugira ngo pariki ibeho. Tugomba kuyibungabunga rero kugira ngo zangagi zigendwe, ubukerarugendo bwiyongere. Nibwiyongera tuzabona amadovize, tuzabona amafaranga menshi yinjira hara muri parike, kandi muzi yuko yongera akatugarukira twebwe abaturage bayituriye. Yaba yanyura muri revenue sharing, yaba yanyura muri ya hoteli twavuze, yaba yanyura mu bundi buryo butandukanye mu bikorwa tuba twakoze nk'abaturage, cyane cyane ibikorwa by'ubukorikori tugurisha batugannye. Ibyo byose bituma amafaranga yiyongera. Bityo rero nitubungabunga parike twebwe nk'abaturage amafaranga ziyongera, kandi tugire n'imibereho myiza. Ikindi ni uko nk'abaturage tugomba kurushaho kwakira ba mukerarugendo. Igihe baje badusuye tugomba kwitegura tukabaterana yombi, kandi tukabereka ko tubakunze, tukabereka ko dufite igihugu cyiza kandi kibereye abaturage bagituriye. Hari umuntu umwe kuri page ya Facebook twandikiye ubutumwa aratubaza ati aratubwira ati cyane ati mwiriwe neza musore wanjye, nkindi ati rwose kubungabunga ingagi bidufitiye akamaro kanini kuko bituma abakerarugendo bisukiranya, ikindi kandi amadovize avamo agarukira abaturage akabafasha kubakirwa ibikorwa remezo byinshi bitandukanye. Muri ibi bintu avuze nkawe umwe mu bibamo nk'umuryango Sakora, mubona biri ku kihe kigero? Ese bikorwa neza ku buryo umuturage ahari yavuga ati nubwo wenda nge ntari kubibona mu buryo bwagutse ariko wenda birakorwa? Ni ibihe bintu bituma bigaragarira amaso bigaragara ko ari inyungu ku muturage? Murakoze cyane. Inyungu ku muturage wacu uturiye parike y'Ibirunga ni nyinshi cyane. Urebye amashuri amaze kubakwa uyu munsi ni menshi. Ku ruhande rwa Sakora tumaze kubaka ibyumba by'amashuri birenga 100.
ni byinshi cyane kandi mu murenge wa Nyange na Kinigi yego tubitemye inkunga hari ibigo bibiri nka sakora yagize mu ruhare mu kubishinga harimo ikore primaire ya Ninda yego ndetse na ikore primaire ya Nyarubande ayo ni amashuri sakora yagize mu ruhare mu gushinga kandi arayatangiza ku buryo abana bavaga bajyaga kwiga kure uyu munsi bakaba biga hafi hari inka tumaze gutanga zirenga 350 yego ibyo ni ibintu bigaragara kandi izo nka zarabyaye kuri abaturage bayenda baha abandi cyane cyane bakurikije uko bagezweho hari amazu tumaze kubakira nkuko twabivuze hari amazu meza cyane ndetse n'uyu mwaka twaratashe amazu 33 muri Nyange na Kinigi ugiye gusa urumva ko ari amazu menshi harimo amazu y'abatishuri ibyo byose ni ibikorwa bifatika ni ibikorwa bifatika kandi byumvikana ku buryo iyo twakoze nka ceremony nk'iyo ngiyo usanga rwose abaturage bishimye cyane ejo bundi hari gahunda twatangije nziza cyane intama ya mituweli yego intama ya mituweli twatanze intama 200 mu murenge wa Nyange na Kinigi ku baturage batishoboye buryo iyo ntama twabahaye ni ntama zabafasha kugira ngo bajye babona amafaranga ya mituweli intama akaba ari itungo twahisemo ryihuta cyane yego kubavana mu bukene kandi rinoroshe korora aho waba ari umukene ari umukire yaryorora kandi rikagira aho rimuvana naho rimugeza hari ibikorwa byinshi bitandukanye kuguriza abadamu kwiteza imbere tukaba amafaranga y'igishoro ibyo turabikora twigisha abana ubudozi ku buryo mu minsi iri imbere hari graduation nabwo izaba tubashyikiriza imashini ibi byose bituruka muri ya hoteli n'ibindi bikorwa bigamije kubungabunga ibidukikije ibyo bituruka muri ya hoteli handitse no mu baterankunga dufite mukanya ndagaruka nkubaza ibindi bibazo bikurikiraho reka turebe dusome ubutumwa buke ya nibi nashoboka twakire telefone byumvise turi kumwe na bamwe mu bagira uruhare mu gutuma inyungu ziva ku kubungabunga ingagi zigera ku muturage ese waba utuye hafi y'iyi parike ese waba utuye kure ukaba utiyumvisha uburyo bikorwamo kugira ngo umuturage agerweho n'inyungu mu buryo bufatika cyangwa se mu buryo butaziguye n'amafaranga yinjira muri parike y'ibirunga aturutse kubakira rugendo ndetse no kubandi bafatanye bikorwa bagenda bakorana n'imiryango itandukanye mu guteza imbere umuturage uturiye parike y'ibirunga tumaze kuganira ku bikorwa bifatika bigaragarira amaso bigera ku muturage ariko binyuze cyangwa se biturutse ku kuba hari parike y'ibirunga duturiye irimo n'ingagi zikunda gusurwa n'abakerarugendo
ako se Celeste umuyobozi wa Sakola binyura mu zihe nzira kugira ngo umuturage agerweho n'izi inyungu ese atoranywa batoranywa gute ese bikorwa muri rusange binyura mu zihe nzira kugira ngo haba mwebwe uko mubikora nuko bikorwa no kubandi mudusobanurire ibigenda bite kugira ngo umuturage agerweho n'inyungu ziturutse kuri pariki murakoze cyane ndabanza kubabwira ko Sakora igizwe n'abanyamuryango 65 bakomoka mu midugudu yose yo muri Nyange na Kinigi yego ubwo nuko abanyamuryango rero akaba ari bo bagize assemblée générale abaturage bahatuye baturiye abatuye muri Nyange na Kinigi yego abo baturage akaba bazana ibikorwa bitandukanye byaturutse mu midugudu bikazamuka mu rwego rwa Sakora yego ariko hagataho tukongera tugafatanya n'ubuyobozi bwite bwa leta yego haba umurenge ndetse n'akarere ka Musanze dushima kugeza ubu imikoranire myiza dufitanye yego uburyo rero tureba mu bikorwa abaturage baduhaye tukareba na gahunda z'akarere tukazihuza na gahunda z'igihugu cyacu hanyuma tugahitamo ibikorwa bikwiranye n'ingengo y'imari twateguye muri uwo mwaka ibyo rero twamara kubyemeza hakaba hariho uburyo noneho bikorwamo bifashishije komite executive cyangwa komite nyobozi nkuko imiryango nyarwanda itegamiye kuri leta ibiteganya ndumva nubwo bwose hari umumaze impaka hari uburyo usanga abategereye no parike cyangwa se badafite amakuru ahagije kumva ari kukubwira abati ibi bintu bishobora kuba bibamo manyanga bishobora kuba bigenewe bamwe abandi ntibibagenerwe ariko ndatekereza ko n'ibindi bikorwa rusange nk'uko mwahoze mubivuga nk'amashuri imihanda nk'urwo ruzitiro rutuma batonerwa ni ibikorwa rusange ku buryo bigera kuri buri wese abaturage hafi ya bose ndumva muri Nyange na Kinigi bamaze kuyimenya kubera ibikorwa byinshi bitandukanye byabagezeho natanga ingero amazi umuyoboro wari ufite kilometero 5 mu murenge wa Kinigi hari undi muyoboro twamanuye mu kagari ka Kivugiza nawo wari ufite kilometero 1.5 yego ku buryo uyu munsi abaturage bafite amazi hanyuma turateganya no kubaka indi miyoboro muri Nyange ndetse na Kinigi mu midugudu itandukanye kandi turizera ko twifatanyijemo n'ubuyobozi bwacu ndetse na WASAC ikabidufashamo amazi azagera ku baturage mu gihe cya vuba rero ari ibikorwa byinshi bitandukanye bishobora kubageraho bishobora kutugira ikindi twibanda cyane ku miryango itishoboye birumvikana ku miryango itishoboye nari ngiye kubaza ngo nanjye ntegereze imaze zangira hari ubundi buryo bikugeraho ku buryo butandukanye urugero imba twatanze amazi nawe uzajya kuyavoma imba twubatse amashuri nawe ufite umwana zigamo niba twakoze ibikorwa bitandukanye bifasha ku buryo buri rusange ariko iyo tugiye gukorwa igikorwa gishobora kuzamura umuturage tujya ku muturage nyira nimba ari gutanga inka ijya ku muturage nimba ari inkoko nimba ari intama nimba ari kumwubakira inzu urumva ko ari umuryango bigeraho ariko ntabwo ibikorwa rusange bibageraho akaba n'ibitukorwa bishobora kujya ku muntu ku giti cye mu rwego rwo kumuzamura urakoze cyane ngira ngo twamaze gufungura umurongo wa telefone 0780831111 na 0723727290 umuntu w'inkwakuzi nk'ababiri rwose cyangwa batatu twabakira ibibazo ibitekerezo ndetse n'inyunganizi mwakomeje kubyumva turi kumwe n'umuyobozi wa Sakora akabaru ari umwe mu miryango itegamiye kuri leta
umwe mu miryango ifasha abaturage cyangwa se isigasira abaturage baturiye parike y'Ibirunga hirindwa amakimbirane ahuza abaturage na parike kugira ngo ibyiza parike igeza ku bantu bibagereho mu buryo bworoshye kandi nabo bahugire cyangwa se babone ibyo byiza ntibongere gusubira kubangamira parike niba ufite ikibazo nyamuneka telefone twamaze kuyifungura ni 0780 32 11 11 ubutumwa twabonye bwo ni bwinshi harimo uwitwa Nkiranuye Jean Bosco ati ntago muri mwenyine uwitwa Ishimwe Celeste ati ndi kubumvira iburera mu mwiko hari Mugisha Innocent ari Butaro hari wamamaye Olivier Drone ati dukunda cyane ikiganiro Inkera y'Ingagi arahantu bita ku Kigina Kabose ati kaze akamoro ko ntikabora kuko yo mu kerugendo bake baje bagatanga amadovize igihugu gitera imbere n'umuturage akunguka Energy Dialo wi mwiriwe neza witwa ndoherereye ni ikemereye byangabo yego wambarize umutumirwa yego arakumva mubaze umutumirwa ndamuba ikibazo cyangwa kumubaza kinigi niyo niyo ugomba kugira uburenganzira kuri parike yonyine ko na Nyabihu ukoze kuri parike ko numvaho ntabikorwa bajya bahakorera byerekeye kuri parike ngo buho numbe numva hari igikorwa bakora rwose agusubize arakoze cyane avuze tubaje ikibazo cyiza cyane nari ntize ko icyo kibazo barabuze kukimbaza yego birumvikana ko dukorera mu murenge wa Nyange na Kinigi uyu munsi yego ariko mu rwego rwo kurushaho no mu rwego rwo kugira ngo tubanze turebe reyeruma kuko urumva ni ishyirahamwe ry'abaturage batuye parike y'Ibirunga byashatse kugira ngo rihere ahantu hari ibibazo bikomeye cyane cyane niho mu Kinigi niho hari ubushimusi burenze ndetse no mu murenge wa Nyange ikindi cya kabiri niho hari ibibazo cyane cyane bikomeye bya ziriya mbogo urumva ko no mu minsi yashize imbogo zaramanutse ku buryo usanga ubushimusi hariya niho bwari buri cyane hanyuma n'imiryango y'ingagi inyinshi iherereye muri Nyange na Kinigi bityo rero tutangirira mu murenge wa Nyange na Kinigi mu rwego rwo kugira ngo tubanze hariya ubushobozi bwari bukiri buke ariko tukaba duteganya ko ubushobozi kugenda bwiyongera tugiye kuzagura tukajya hirya mu yindi mirenge cyane cyane duhereye mu karere ka Musanze murumva ko nabandi bo mu bindi bice bitandukanye bazakurikiraho ariko turi kugana ku musozo kubera ko uyu munsi dufite iminota 30 yonyine twagenewe ndashaka kubabaza perezida wa Sakora Nsengiyumva bwana mu kwezi gutaha mu Rwanda tuzita izina abana b'ingagi bagera kuri 29 ku nshuro ya 19 aya nabana b'ingagi bagera kuri 23 tuzaba turimo kwita izina ku nshuro ya 19 niki abaturage baturiye pariki y'Ibirunga basabwa haba mbere ndetse na nyuma y'uyu muhango tugenda tugana ku musozo icya mbere nkuko nabivuze ni ugukomeza kurushaho kubungabunga ibinyabuzima birimo pariki y'Ibirunga cyane cyane ingagi kuko bira binyabuzima birimo pariki nibyo bituma ayo madovize atugeraho icya kabiri ni ukwakirana yombi abatugana haba muri iki gendo muri iki gihe cyangwa ku munsi nyamukuru kwita izina ndetse na nyuma yaho kurushaho kubereka kuko abanyarwanda dufite umutekano dufite ubuyobozi bwiza dufite igihugu cyiza kandi kigomba kugendwa bityo rero nkaba nongeye no gushimira
ubuyobozi bw'igihugu cyacu cyane cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame waduhaye ra hoteli uyu munsi tukaba twibyaza umusaruro nk'abaturage baturiye cya kabiri tukaba mbere yaho mbere ya jenoside yakorewe abatutsi cyane rakane nk'abaturage baturiye parike y'Ibirunga cyane cyane mu murenge wa Nyange na Kinigi nta kiza twari twarabonye kuri parike ariko uyu munsi ibyiza ibyishimo tuyikesha tukeshanya kwa Perezida wa Repubulika ni byinshi cyane dore ko yanatugeneye ni 10% bituruka ubukerarugendo urumva ni ibintu byiza cyane ukaba rero tukomeza kwishimira ibyo byiza tukomeza kugezwaho ibibazo byiza by'igihugu cyacu amasaha twagenewe ahuje imyambi ngira ngo reka mperekeze umushyitsi hanyuma ikiganiro cyo ni inkera y'ingagi n'usoye rw'inyabuzima ni ikiganiro cyaba kuwa kane n'ingaruka buri cyumweru tuzagaruka perezida mwakoze murakoze cyane kandi turabashimiye uburyo mwatwakiriye namwe murakoze ngira ngo tuzahurira mu kwita izina murakoze nikarimo n'abaduteze amatwi mwese turi katubashimire nge nitwa Nkindi Patrick naho ubutaha